Abantu batangiye kwibona ko rwose buriya ubwo buriya iva atangiye kuza naho ubundi yari yarataraza. Duhera ku butumwa bwinshi buba buri mu mashusho hanyuma bukatubwira bukatubwira byinshi ku makuru abahari. Mbappé ku munsi w'ejo ngo nahura na Messi. Urumva Désiré? Ndavyumva cyane. Bakiri mu rwambariro. Azamubwira ati ejo hazaza n'ubu wagisaza. Urumva? Ibintu bajya mwigira ngo Mbappé no ejo hazaza. Ati ejo hazaza hanjye n'ubu. Nicyo kintu ngo cya mbere azahita amubwira. Urumva? Bakiri mu rwambariro. Bakiri mu rwambariro rwose batari bagera kure. Azahita amubwira ati nta ejo hazaza hani mfite umenye ko ari uyu munsi. Kandi gusuhuzanya birorushe kuko basangiye na ekipe. Ye cyane. Hari abantu bagowe cyane n'abantu bafana Paris Saint-Germain batari abo muri Argentine cyangwa se mu Bufaransa bafite ikibazo cyane. Biriya byiza babize nibyo byo kwibaza ngo mbigenze ne. Ndafana nde Messi cyangwa se Mbappé? Jezi y'Abafaransa ku munsi w'ejo ngo ni kuri yakagombye kubimeze. Urumva? Era ruvangitiranye rw'amabara ngira ngo ni multicolor. Sibyo ra siyo terimenya yo gukoresha. Jezi yabo rero ngo ni kuri yakagombye kuba nkuko n'abakinyi ari multicolor. Ni kuri ngo bakagombye kuba bafite kubera wa muco wabo kuba cosmopolite aho usanga ekipe yabo irimo abantu baturutse mihanda yose. Ngo byaba byiza rero niyo jezi yabo ari kuriya ibaye imeze. Abafaransa batsinze umukino, Maroc yigaruriye imitima ya benshi, Abongereza ngo troll football yacu nzisanga aribo bantu nta na kimwe batsinze. Ari imitima y'abantu ntibayigaruriye, ari imikino ntibayitsinze, nta kintu na kimwe bigaruriye mu yandi magambo. Nibyo Désiré? Parikuru y'Abongereza niki wayivugaho? Parikuru y'Abongereza bahagaritswe na Champion du Monde en titre. Kandi nabo nyine kubona n'umutoza wabo bakiri kumwe bavuze bati generation FC ni bato reka bakomezanye nabo. Nibaze uko hari icyo babona kameme bashitse ko kandi babona yuko babandanije bari kumwe bashobora gutera intambwe isumba iyo bateye. Nibaza kameme ko Ubwongereza ntibwashoboye kurengana Abafaransa ariko bufise ikipe nziza. Yego, Ubwongereza bufite ekipe nziza. Namwe mu kanya rwose muhumure turaba dutangiye kuriya. Hanyuma uwitwa Puskás yatsinzwe umukino wa nyuma w'igikombe cy'isi. Uwitwa Johan Cruyff yatsinzwe umukino wa nyuma w'igikombe cy'isi. Uwitwa Arjen Robben nawe yatsinzwe ku mukino wa nyuma w'igikombe cy'isi. Uwitwa Lionel Messi wanagisubiyeho yatsinzwe umukino wa nyuma w'igikombe cy'isi. Hari umwe mu bakinnyi isi izi bakomeye uzarinda soza adatsinzwe finali y'igikombe cy'isi, yitwa Cristiano Ronaldo. Siko bimeze? Niko biri kuko ku myaka 37 afise. Ukaraba ikindi gikombe kizaza mu myaka 4 afise 41. Gusubira kugigaragaramo ntivyoroshe, naho nabonye avuga yuko objectif ye ari gukina Euro 2024. Kuri ku ruhande rwe. Okay. N'andi makuru ya entourage yari iruhande avuga ko ku rugero rwa 20% arimo gukonsidera no kuba yabivamo. William Saliba heat map uko yitwaye mu gikombe cy'isi ni kuri wahabonye. Iriya niyo myanya yagiye asimburanwaho hariya harya terime bakoresha bita aka kazu baba barimo naka kuratari urwambariro kajya si kuri bando tushe nuko niyo bando tushe rwose ni hariya heat map ye ni hariya iri ya William Saliba
turaza kugaruka ku ikipe y'igihugu y'abafaransa ekipe y'igihugu y'abafaransa ifite ikibazo cy'uburwayi ibi nabyo turaza kubigarukaho ku munsi wejo kuri Instagram ye nyuma y'ibyari byavuzwe Karim Benzema araza kugaruka mu ikipe y'igihugu y'ubufaransa ku mukino wa nyuma Qatar do haraza kuba hari Karim Bad Boy ashyiramo ingofero ye y'urugara runini ibyarwa byarasokoza arangije aragenda yifata selfie arangije ngo ça ne m'intéresse pas abafaransa barakaye bitabaho abafaransa barakaye bitabaho ndetse debat yatangiye kuvuka ku munsi wa twabirengeje amaso ariko yatangiye kuvuka ko Karim mu byukuri akango n'uwa Kenadede katari kashira Karim agitangira gukina yagize ati l'Algérie c'est mon pays la France c'est juste pour le côté sportif et personne ne me forcera à chanter la Marseillaise. Ça c'est Karim. Karim ni yo muntu yigeze kuvuga ati natsinze igitego mu Faransa kurenza n'abakiyobora. Ariko reka nitwe ngo ndakirase cyangwa se turatsinzwe ntacyo natsinze. Mpita mba umunyarigeria kurenza abanyarigeria bose. Aho niho yakuye amavuga ngo ati sasa reka mbabwire l'Algérie c'est mon pays. La France c'est juste pour le côté sportif et personne ne me forcera à chanter la Marseillaise. Karim ako kantu kabamo. Ako kantu kabamo rwose cyane. Abatumva igifaransa tubabwira ko avuga ko Algérie ari igihugu ciwe mu Faransa abufata nkuko mu bya siporo gusa kandi atamuntu numwe azomutegeka kuririmba ururimbo ruhagaze igihugu cyo Faransa. Urakoze cyane. Naho. Nabo rero bamusubije bamwe bamwe bamusubije bahita bamwereka ba Giroud bateruye igikombe hari atayere bamweretse Giroud kubera ko ari ukina mu mwanya we nuko baramubwira bati ti nous intéresse pas non plus ubwo ni kabaye nawe ntacyo tubwiye nawe nta kintu kintu tubwiye nawe nta nyungu tubona tugufitemo ubu ngubu Sinisa Mihailovic yarari mu ikipe ya Yugoslavia igihumbi kimwe magana cyenda mirongo icyenda n'umunani yitabye Imana ku myaka mirongo itanu n'itatu ndetse ku munsi w'ejo by'igitaraganya Infantino hariya i Doha yahise akoranya abalegendari bose bareba stade imwe bakoranyamo n'abaturage nabibonye bari babitabiriye cyane baramwibuka ni ku mukino n'ubundi bari bateguye abaturage nabonye bamwibutse cyane Mihailovic azwi cyane mu Butaliyani mu kipe ya Yugoslavia leukemia ni iki ariko ni ibura ry'amaraso ni ikihe kibazo kiba muri leukemia njya bizi ko bavuze nayo nategereje leukemia cyane ariko ni uburwayi bwo mu maraso ubwo terme nyayo medicale yo mu kinyarwanda waba bizi yatubwira iriya ndwara ariko aba sportif mbona irabahitana cyane aba sportif irabahitana cyane niwe ha tugeze kuri Neymar rero navuze ko igikombe cy'isi kigenda gitanga amakuru ejo bwo abanyabrezil ntibavuyemo abanyabrezil ntibavuyemo hariya Croatia yarabirahiye Croatia mu kubirahira rero hari umukinnyi w'umunya Croatia kazi namutwereke Messi oya ntagari Messi ntagari we nundi w'umukinnyi rwose gerageze ba Messi niwe yavuzwe cyane muri iki gikombe cy'isi wowe ni umukinnyi w'ikipe y'igihugu ya Croatia y'abagore nuwo nguwo yitwa Anna Maria Anna Maria rero agira gutya yiyambika nk'uri ku nyanja agapira ka Croatia arakazinga uko niko yari yiyambitse arakazinga arangije ati basaza banjye nubwo mwatsinzwe nge nzahorana namwe urumva uzi cyatunguranye Desire mu bantu bakunze iyo foto yashyize kuri Instagram uwa mbere ni Neymar utari ko Neymar abo bantu kisho bundi banadutsinze wowe uyise wirukanka ujyaho baduhe nande mafoto rwose leukemia ngo ni kanseri y'amaraso niko bayita uwo niwe Anne Marie. Nuko
ubwo rero ku mafoto yo kuri Instagram ayo ne y'ikinyamakuru The Sun cyaduhaye Neymar rero bakaba batamworohe batari ubu nta nubwo bakaka abantu ari bo bakurijije Neymar ibyo nta bire wapfa kuba yiboneye umukinyi ubundi amufata ngo ni Miss Football kubera ko abaze kureba uburanga namwe mujye kuri YouTube mumbwire koko niba Neymar kuba yakunze ifoto y'uyu muntu mwabimugayirara cyane cyane bayivana bagenzi baho Neymar kuba yakunze iriya foto yigarure yigarure rwose kuba yakunze iriya foto mwabimugayira Neymar ari mu bambere bakunze ifoto birukanga ibyo kuvuga ngo baramutsinze baramwirukanye bamugize ibiki baramurijije Desire ibyo ntago byari bikiriho ako abakobwa bo muri Croatia mu gihugu cyabo bategereza kuba bakunda ikirori uravuga tutari twajya kuri Miss ufite amafoto ahagije rero ya Miss bose turahera ku ntuza kuri Croatia kuko Croatia yatanze amakuru cyane ku buryo n'abavuga ko hari insinzi zimwe yabuze mu kibuga ariko ngo iramutse itwaye umwanya wa gatatu uyu munsi insinzi zaba ari nyinshi rwose sibyo insinzi zaba ari nyinshi iva twihuta ariko aha sawa uyu ni Miss Croatia ni Avankanor sibyo yabaye Miss Croatia afite imyaka ye 30 mu bushakashatsi bwakorewe i Qatar ndetse no ku mbuga nkoranyambaga na za televiziyo zifite uburenganzira bwo kwerekana aya mashusho tubibutse ko hari abafite ubwo burenganzira hakaba n'abo babusangiza cyangwa se abo bashatse kubihishurira bose bahamije Desire bose batiriwe baca ku ruhande urumva kuyu ariwe mukobwa w'iri rushanwa Ivana Noll Ivana Noll yaje muri iki gikombe cy'isi kuri Instagram ye afite abamukurikira 1,000,000 n'ibice 8 sibyo ku munsi wo kuwa kane mu ijoro ryo kuwa kane nibwo yujuje 3,000,000 zimukurikira donc urumva ibyakuye hariya aha kuya abafana barenga 1,100,000 amafoto rwose ugenda uyazana rwose pe mwana ashira ugenda uyagarura sibyo Iva wewe igikombe cy'isi ya igikombe cy'isi ubu turi kuri Ivana Noll Ivana Noll n'abamukurikira barenze 3,000,000 ngo ni ari mu bantu bu imbuga nkoranyambaga zabo cyane cyane Instagram ye irimo kumeneka arimo arabona bamukurikira ku buryo bwihuse by'umwihariko agira gutya ashyiraho 3,000,000 zuzuye aragenda ajya ku musenyi arangije ati ayayaya ati 3,000,000 hafi abaturage b'igihugu cyanjye abaturage b'igihugu cyane 3,000,000 n'ibice 8 ati hafi abaturage bose b'igihugu cyanjye ati ibi ntago bisanzwe ati ndabashimira football ibyo mwampaye uyu rero Ivana ku myaka ye 30 yagaragaye iteka muri outfit cyangwa se mu myambaro y'ikipe y'igihugu ya Croatia ariko mu buryo bwa kigore ku buryo Qatar yari yavuze ko itifuza kubona intugu z'abagore byatunguye abantu ubwo bageze aho ngaho yakwinjira muri stade aba mbere bahindukiraga ahubwo n'abanyakata uyu mu mihanda yo muri za stade aho Croatia yabaga yakiniye barimo bagenda uyu mukobwa ngo agira urugwiro cyane ku buryo kwitwa ngo uramubonye umusabye ifoto wabaga ufite aho mukuye rwose amafoto ye ngo yarasakaye yewe urabona na Maroke tugiye gukina mu kanya nayo yayihaye ifoto urabona n'abakuze n'abasaza bose Ivana bose yagiye abaha amafoto Ivana rero mu bushakashatsi baje gusanga ariwe muntu nyuma y'abakinnyi sibyo umuntu mubaje kureba niwe mufana w'iki gikombe cyo muri Qatar. Sero abafana bagenzi be kumwitorera rwose. Niwe mufana ngo w'iki gikombe cy'isi cyo muri Qatar. Ahumvise n'izo miliyoni zamukurikiye guhera agiyeyo. Uca wumva ko ari we wa mbere koko. So, nguwo w'imyaka 30 rero akaba nawe yabaye ivasinzi wenda nabishobora aje kudushakira uwahoze ari president wa Croatia. Muri 2018 nawe ubwo yahuraga na Macron baje gufana ikipe yabo yari bikomeye cyane dore nuko yanditse rero
ati wow guys miliyoni 3 hafi abaturage b'igihugu cyanjye mwarakoze cyane ati ndabakunda cyane iyo foto mu gihe cy'amasaha 7 ibihumbi 400 by'abantu byahise biyikunda bamwe rero batangira kubitebyamo bati hari umufana umwe ngwahise amubwira ati muri iki gikombe cy'isi witwaye neza kurenza Cristiano Ronaldo wabyitwayemo neza kurenza Cristiano Ronaldo ah Cristiano yaratashe mugo we ni yakire urumva ati wabyitwayemo neza rwose kurenza Cristiano Ronaldo hari nundi bamwandikira aramubwira ati ariko Croatia nta kigenda cyayo bi permeta gute gutsindwa bafite ikirezi nkawe aha icyo gihe rwose hari uyu president wa Croatia yari yabyitwayemo neza nawe yari yahuje urugwiro na Macron kandi kuri finali ya 2018 yego bari bahuye cyane igikombe cy'isi rero nibyo ni n'urwo runyuranyirane nyine ahe urabona aya mafoto yaciye ibintu rero shaho ubuntu mwibuka rino muri vestiaire cyane cyane yabakini cyane ku buryo aho bavuze bati kurasira garutse byahuranye nuko yari yamaze gusimburwa abantu byarababaje rwose bari buvuge bati yaba ari bubo bagarutse iyi foto ntacyo yari buze kuba yongeye kubitwaye yaza kuba ari we bagarutse turacyakomeza iva hari amakuru menshi agiye agaragiye igikombe cy'isi ndetse n'ibindi tuyacemo harimo information zitandukanye cyane cyane around igikombe cy'isi Gerard Pique cyangwa se Gerard Pique akaba rero afite umutambukanye mushyashya witwa Clara Kiamarti mu rwego rwo kwirinda abantu urabyumva Desire mu rwego rwo kwirinda abantu ibitangazamakuru byababonye Prague i Prague i Prague muri Czech Republika ya Czech ariho bagiye mu rwego rwo guhunga abantu uyu mugabo rero uvuye mu kibuga ejo bundi ahangaha birimo biramugora cyane kubana n'abantu hanze kuko urebye n'uruhererekane gutana n'umustar nka Shakira ugahita ugenda this time ku buryo kubana n'uriya mutambukanye we rwose arimo agenda ajya mu migi itazwi aho abantu batamubona cyane Pique w'umukire ubusanzwe ufite amikoro menshi cyane afite umutungo cyane n'umwe mu ba footballeur bakire bahari kandi babahanga bazi gushora imari cyane ubu agowe n'amaso y'abantu yivugira ko ashobora no kuzoba president wa Barcelona yego ejo rero ejo bundi akaba yarabonywe kuri Hotel Marriott yo muri Prague hari muri Repubulika ya Czech n'umutambukanye we muri iyi minsi ahanini abaspanye baramubwira bati ariko wowe ntunihishira urimo uraha rwose Shakira ukuri kuba yaratanye nawe ati uwo muntu akukanya mwahise mucigambatanya kukana ubundi ntimwari musanga ega abo bastare Jado bashobora no kubashaka atari bo bariko barabashaka afite wahura n'ibigeragezo byinshi so uyu rero mureba ni Scott McTominay iyo abandi barimo bakina igikombe cy'isi muri vacances n'abafata umutambukanye we bajya kwirebera ibisimba nguwo abagira ubwoba ntimubirebe ni biyoka ubundi ngo biryane ariko baragiye barabiterura ubona umutambukanye wa Scott McTominay aho bari bigendeye bajya kwisurira izo nyamaswa inzoka baraterura ingwe n'ibisamagwe barifotozanya ubu niko bahisemo igikombe cy'isi cyabo kukinjoyinga abantu bati Scott n'ubundi mu mikinire yawe nakasa mutwe n'ubundi ubanza ntacyo ujye utinya ariko rero no kuza kubitoza umwana w'umukobwa nawe ntagira icyo atinya urabona ukuntu yahimbawe kandi iva arareba iriya foto akagira ubushagarariro ariko bo nta kibazo bifitiye rwose cyane sibyo nta kibazo bifitiye bo nibyo ku bakunzi ba Manchester United Erik Ten Hag nk'uko yabyitangarije nyuma yo kurekura miliyoni 230 ngo atitaye ku kuba Glazer family batangiye no gushyira ekipe ku isoko ngo babe basohoka amahangaha Erik Ten Hag
hagati muri iki cyumweru yatangaje itangazamakuru agira ati ibyo muri mu nge simbizi icyo nzi cyo nuko bambwiye ngo baracyampa andi mafaranga yo kuinvestisa ibyo bindi ngo bizabiza nyuma amafaranga yo baracyayamuha yo kuinvestisa no ku no kugira no ku no gutera imbere sibyo so ayo mafaranga rero muri ku kuinvestisa ku rutonde rwabo Manchester United barimo bareba ni cyoroshye cyane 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 ETH Erik ten Hag harimo uyu musore Ramos ku myaka ya 21 rutahizamu wa Portugal harimo Ivan Pulisic umukinnyi w'umunyamerika wa Chelsea ndetse Cody Gakpowe rwose ngo Manchester United ni rwa rwego rwo kutirinda kuvugana ibintu nabyo byinshi cyane yavuga ko yabirimo guformira offre cyangwa se yabirimo itegura gutanga imbumbe ya miliyoni 46 z'amapound ubundi igiciro cyangwa ni miliyoni 60 z'amayero Manchester banzizi kugura cyane n'abahorandi ibaha amafaranga amatuma bata batongera kubigarukaho cyane Cody Gakpowe ngo yabana kenewe cyane nyuma yo kugenda kwa Cristiano Ronaldo wasize umwanya ngibyo rero ngibyo ibya Manchester United ntimugire ikibazo rero ngibyo mwivugira nibiki nibyo uyu ni Rokuzo akana ko mu buto waje kuvamo mutambukanyi wa Lionel Messi Rokuzo na bagenzi be rero bandi kuri Argentine yo ni tujya kuvuga abo bagabo n'abagore babo hari inkuru ebyiri zo kubavugaho iyi nkuru ya mbere rero ni yuko uyu muryango waba ishyirahamwe rwose ry'abagore ndetse n'inshuti kazi z'abakinnyi ba Argentine ngo babyumvikanyeho bose aba nibaza gutwara igikombe abagabo babo n'abasheri babo ngo nibaza gutwara igikombe inama yabo yakasa mutwe yumvikanye ko bose bishyiraho tatu y'igikombe cy'isi icyo ni cyo nama yanzuye hagati aho ngaho iyi nama yabaye bamaze kwimuka kubera ko hotel babagamo yitwa Waterfront hariya idoha urumva Desire ndabyumva cyane nabo ishehe waramutse na mahoro alhamdulillah yego urumva hotel babagamo wamoneka zadi wawe yego hotel babagamo yitwa Waterfront hariya idoha Desire ku munsi wejo yabuze umuriro ku ara surprise de tout le monde yabuze umuriro uwo muriro s'il vous plaît wabuze iminota 7 n'amasegonda 16 bahise bahamagara muri camp y'abagabo babo bataha ahantu turahimutse by'umwihariko umugore wa Lautaro Martinez we niwe wari wakamejeje uwe ngo hari ukuntu ngo mu mazi yo kunywa ku meza yashidutse ngo haguyemo ubuvungukira bw'icupa ku buryo byabaye ngombwa ko banamujyana ku bitaro aba rero ngo bahise bimuka muri iyo hoteli byihuta cyane ku buryo ejo masaha mu gitondo muri camp ya Argentine hacitsemo igikuba cy'iyo hoteli barimuka bamaze kwimuka bagezeyo mu rwego rwo kwereka abagabo babo ko bimutse kandi bameze neza niho bakoreye iyo nama bati bagabo bacu beza rero nyuma yo kutwimura twebwe mu n'umutsinde gusa ubundi twebwe tubereke uko twishyira ho tatu cyabumvikanye nabo bazayishushanya yamanya wiki bintu byo kugira ngo biroroshye so uwo rero mu tambukanyi wa Kazadi Lisandro Martinez niwe waje kumenera iyo banga ni waje kumenera iryo banga avuga ko bagomba gukoresha uko bashoboye baka bagomba gukoresha uko bashoboye ariko abakinnyi bakunda gushaka abamaneke ababyinnyi oya n'abahani bacu babimenye iyo si nibyo gusa uko abagabo baba bakora siporo mu rugo nahe hose nabo bajyayo aho usanga ari abamodo usanga ari abamaneke usanga nuko utamukanye wakaza nuko biho usanga ari abo bita abasocialites social media influencers nuko
nuko nabo ngaho ariko nawe urumva iyo basohotse basohokera he abo bahura nabo bahurira yego so easy hey so easy ku mustara hura nubundi so easy kubyo ugiye kureba abahani wanyeho wasanga bimeze bite donc hari abantu bagira classe runaka y'abantu babo bahuriramo wese uri giseseka uri mu rugo uri mu gipangu uraza guhura hese urahura he na muhaji aina ko bivunanye kugira ngo benshi batindane kugira gute ni batindane mu isi yose ariko ku isi yose tagira ngo biba byoroshye mu gihe mukuru we ari buze gukina finale ashobora kubonamo igikombe cy'isi cya kabiri niba Messi amwemereye eta Mbappe murumuna wa Kylian afite imyaka 15 akinisha imoso ndetse ye isegeze gutangaza ko eta ku myaka ye arusha impano Kylian eta ku munsi w'ejo bwa mbere yakinye mu ikipe nkuru ya Paris Saint-Germain umukino wa gicuti nyuma gukina Paris Saint-Germain ku byiciro byose bakinaga na Paris FC na Paris FC banayitsinda biri kimwe iri mu cyiciro cya kabiri bayitsinda biri kuri kimwe kandi nta ihuriye na PSG ntaho bihuriye ntaho bihuriye nta nubwo ari yabakata urumva ntaho bihuriye rwose ni Paris FC bahuriye ku muji yego bahuriye ku muji gusa ni Kiyovu na AS Kigali maybe ko wabivuga somehow urumva eta rero urumoso umwana ukicisha bugufi ni umugoshe ni umugoshe rero akaba atagira atanabikunda kwitwa ngo ubwiye eta no muhuza no muri nabagenzi be bakinana abwiye mujye mumwita eta izina mba pese ndishaka iryo ni iryanyiraryo ni iryanyiraryo kuko yari ari mu kibuga na ba Ramos ba Verratti yaha Christophe Galtier yamuhaye chance ukamenya ko ukamenya ko ikipe akinamo urumva mu bibuga bine by'imyitozo bya Paris Saint-Germain ekipe akinamo igomba kwitoza igihe ekipe ya mbere akinamo ubwo no kuvuga niba ari mu batarengeje imyaka ubu yageze mu batarengeje imyaka 19 already ari muri Youth League urumva ari muri Youth League na UEFA na hi hose kandi ku myaka 15 ku myaka 15 ngo yafite igikuriro nanone imyitozo mu cyiciro uyu mwana abagezemo kwa Paris Saint-Germain nibo bakorera ku kibuga kimwe igihe Paris Saint-Germain irimo kwitoza kuva 2017 Mbappe ntashobora kuva ku kibuga adakoze mu kiganza cya mwene nyina ibibaho ibibaho encouragement ibibaho ariko na bya bindi atwara mu masorti na Ballon d'Or na he hose uzamubona na eta ntajya musiga ariko Jado wowe ukunda gusoma cyane kuturusha muri contrat ya Mbappe nta bintu bya murumuna arimo cyane birimo cyane birimo cyane birimo cyane ufite no kuvuga ngo set automatic igihe Mbappe aba agomba kumara kwa Paris Saint-Germain kibajyuhanye n'igihe eta agomba kuba hari kabisa nayo sinzi ukuntu nabyo oya ntago ari kugomba kubyo niko bigomba kumera nigeze kubona ikindi kintu Mbappe asingira urumva hari voyage zimwe na zimwe agomba kujyanamo no muryango we wose se na nyina na bene nyina yewe kwagiye Parc des Princes arabizi ko batunga boxe ya boxe Mbappe nigeze kumva Kamara sinzi ko wamwirabura kunze kuba ari muri equipe ya Paris Saint-Germain niwe atoze iyi Youth League nigeze kumva ariko aravuga eta ingena meze avuga ati numukinye ntari bwabone karite ku myaka yiwe ntari bwabone force ku myaka yiwe ati mugabo nitumushira ku pression ati kuko tubona imyaka yiwe hari ibintu tutamutuma bijanye n'imyaka afite akenshi na match z'ikicira abageze mu kwa Paris Saint-Germain bazirinda itangaza makuru n'umwana uri shy cyane shy ariko wa masoni menshi cyane udakunda attention number aba bahungu babiri Jado Jado bahungu babiri baturuka muri famille bitagoye kuyibona mu impano ahubwo bavuka kuri Wilfried Mbappe Lotte burya na rya Lotte bararije yego bivuze ngo na wa mukamerono wa hangaha Lotte ni ri kamerono ntawamenya ko wabona bafitanye amasaha aba ba Lotte rero ba Mbappe papa yakinye umupira sibyo yego mama we ni umu Algerien ne baturuka mu mugi buryo inkomoko yawe ni mu mugi wa kabiri urakoze cyane Faiza Kabiri ariko ntabwo bahazi yego umukino mpuzamahanga wa handball wa Algeria nyina actually yari na kapiteni wa ekipe nasiyonali ya handball muri Algeria handball muri Algeria uzi icyo bisobanuye muri Algeria nicyo kintu cya mbere cyantunguye football izi nyuma ya handball muri Algeria federasiyo ya handball niyo federasiyo ikize
actually ni federasiyo ya munane muzikize muri handball ku rwego rw'isi imbere ya ministry wa sport muri Algeria dossier ya futiza bwa kabiri iyo ya handball iri kumeza imagine mwumva bafite imana ikomeye cyane abo bantu rero abo bahungu babiri haya ntabandi bafite nibo bavinimo gusa abo nibo tubona kuri scene harimo nundi mwene wabo mwene wabo twana bwana kina football bavuga ko barababyeyi bombi yego nundi mwene mwene wabo ariko abo ndakeka ko babyeyi bombi banza araba babi ikintu mbivugiye reba abahungu babiri umwe deja amazi kuba umukire umukinyi ukomeye ku isi nejo yabo nuwa mbere kuba rero nk'uyu nguyu muto Desire afite amaboko meza yo muri Paris ari gukuriramo akabaha mu byerekeye ya mikoro ameze neza haba abakwitaho nutrition kame ndumva ko uko mbyumva no muri famille arezwe neza uko mbyumva Jado niba abakinyi basigaye bafite aba préparateur physique babo bakaba bafite abashinzwe kubagaburira ibiryo byangombwa babo Mbappe numva bafite abarengeje abo ngabo kandi numva ko bakwita kuri Mbappe bakwita no kuri uyu mwana. Mhm. Sibyo? Bivuze ngo hagati aho ngaho umwana kuba yakurira mu mboko meza ni ibintu biri normal. Ni ibintu biri normal cyane. Turacyakomeza rero woni Eta Mbappe izina abafaransa badashidikanya ko mu minsi mike tuza kubona kuri Senet rwose. Ese Eto azamubona? Now. Ibitego bitanu umufasha we afite ibitego bine ndashaka kuvuga Messi ndetse na Alvarez ibitego bitano umufasha we Giroud afite ibitego bine ni 9 muri ziri ya diwo zabariye dutegereje ku munsi wejo nihe diwo izigaragaza ku munsi wejo turabigarukaho tuyikomereze ku munsi wejo rero ku rubuga rwa FUFA ni Federation ya Uganda y'umupira w'amaguru bagira gute bati breaking abakinnyi bose ku byiciro byose bahamagawe mu ikipe y'igihugu ya Uganda bategetswe kuzajya bakoreshwa ibizamini banigishwa kuririmba indirimbo yubahiriza igihugu cya Uganda ibi kandi birareba abatoza babo n'abayobozi n'abandi ba officials bose ibyo birareba amakipe 10 yose tumanaginga twebwe nka FUFA ayabagabo ndetse n'ayabagore so wacu hari umuntu utazi Rwanda nziza kina muri national ariko barimo da baba bajya abantu sa wacu abantu uzi kwa mwana kina muri Sweden wena ntagayizi akugwe nti wigirisha nkano abayirizi ni baki ubusa n'abanyarwanda ndavuga abanyarwanda rimwe abatari muri equipe aha none mu ishuri ntibayiga aba kaka gasaba bayimugishije inde saha oya ndavuga pana bari ya wenda basaha abone uri ya mwana ninde uri muri Sweden umunyemoso nako ndavuga abacu aha ngaho muri nuzi ubuhorariya ibi muri musirige eh cyarado byayime oya banga ubibambwira ndavuga aho ngaho muri Primus League saruta yize bari ya wenda ahubwo umuntu yatinda akavuga ati agaciro ka geste nk'iyi ngiye muri equipe nationale naka namwe mugira deseance zo kwiga afere nk'izi zo eh ariko natwe twese ugiye kureba hari ibitero bibiri byo hagati byagarika abantu tumenyereye kibanza n'icyo hepfo cyane eh kubera ka kandi nari ari byo tubona gusubiramo cyane ariko devrema biranshimisha kubona umukinyi yaririmba indirimbo ya equipe nationale burya adrenaline za mu kirahari cette une fierté wowe ntaho ubona ko hari nabakorora mosozi bakarira cette une fierté Neymar yihishe kamera ejo bundi rwose byari byamwangiye so urumva turacyakomeza iva ubanza turimo tugenda tugana ku musozi nifuje ko ariko dutangira iki kuko dukuramo makuru muri iminsi tutabonera umwanya kuko kandi twinjira muri Rayon na APR tukinjira muri Croatia na Maroc tukinjira muri France na Messi ibyo bindi ntabwo tuza kwibonera umwanya Messi rero abari n'abakunze barimo babwira abantu bati muri iminsi muri muravuga ibyo mushaka ariko ejo azabereka Eja zabereka iyi foto bayifashe ifosho bayifashe kuri ma iriya foto twahoraga bayifashe kuri match ya Abaholande Messi yakoze na celebration murayibuka afata amatwi yego abari hafi ye bakavuga ko yasubizaga Luis Enrique
bivanga aragera hariya muri za 2 mu ntango za 2 basinyishijeho bita Riquelme amu harasinga nabi cyane kugeza igihe Riquelme agiye Riquelme yigeze gukora na celebration muri Boca Junior imeze kurira so bavuga ko yashaka kumusubiza kuko ya Messi n'ishuti ya Riquelme cyane ubundi ngo babaye ba capitaine baba muvuga muvuga ba mediateur nge ku ruhande rwanje kuri yisi kuri yisi muvuga sindabona mediateur nka Ramon Riquelme Riquelme yigezamo amahirwe cyane kugeza igihe Van Gaal avuga ngo nguyu bana muri Crise mu buryo bwa politiki sinamushakaga ariko attention Luis Van Gaal mu batoza wowe uvuga ngo nagukuna digedesha burya mu batoza nanye mbona ko bafite ikindi kibazo ntazi ubwoko bwawo ni Van Gaal ikiregeye muri Barcelona yagaritse Riquelme aramuhara singa vamo tarankiya rurambara yari mutombere uko ajya muri Naples aramwangugona ntamushaka avuga yifuza aba bahorandi bavaga indimwe inyuma yafata uwo bita Anderson nawe mu Brazil yaramuhara singa kubyo agenda hari ibintu byinshi yakoreye FC Barcelona bibi no mu gitabo cya Messi bivuga umubwira muri iminsi ariko ntagatima kagenda akagaruka muri iminsi ariko nyuma y'ibyo nsomye kuva kuwa kane kugera kuri uyu wa gatandatu ma conclusion nuko ariwe wirukanye Karim Benzema ma conclusion byahumiye no kumirari noneho hari n'umunyamakuru kuri cya sose na ko Breba yabaye kuri RTL umusaza umwe avuga ati ariko nindira mu ndi ya rirangire Sasodi mwari byo muzumva ngo bya Karim Benzema Sasodi icyabaye ni kimwe Karim ni ifoto y'imugarurira hanga Karim yagiye kuri Instagram ejo nyuma y'ibyavugaga araza kuza muri equipe nationale n'ibiki byose yagiye kuri Instagram ejo avuga ngo ça ne m'intéresse pas aha niho hava kandi na mbere uko Karim ibyo bivuga byari byatangiye kujya mu ntuza muri Courisse ko franchement parla uyu mugabo ariwe wazanye blessure diplomatique kuri Karim winize gutera induru kuko brand yari hejuru amaze gutwara Ballon d'Or ariko kare wamwisabiye ngo va hangaha kugira ngo abasigaye bagire ubwinyagamburiro ufite presence yawe ni pressure ko aha none se kuko ngo bavuga ngo imvune ngo nabwo harimo agahazi wa mugani wa Desir ngo ni mystère ngo harimo ikibazo kugenda nanone akajya ceceka barinwa bakina nabwo ni kibazo ejo nirinze kubijyamo ariko mukanya mfatiranye n'uwo munyamakuru wese abwira mugenzi tubabari yes urumva babyirinze kubivuga n'ibiki byose ariko aha rero uyu rero wakasa mutwe rero nyuma yahazaniye iyi ça ne m'intéresse pas yambaye ingofero nta mwenda yambaye niki uziko Karim nuwajya Karim ubundi arazwi n'umuntu agira sorti médiatique nyinshi cyane cyane ku mbuga nkoranyambagaza urumva arazigira nyinshi cyane ariko kubazi kwanariza bakareba comportement ya Karim amafoto yashyiraga ku mbuga nkoranyambaga uziko ekipe ya France yabaga yatsinze Karim ku mbuga nkoranyambagaza agashyira amafoto ari mu myitozo ahantu rero bya bomokera rero je abafaransa barabizi ahantu bya turiki iki gikombe mesa kibatwaye akibatwaye iyo fujo ni bwo yumva akibatwaye gusa wo bita ntuzi desh yigirira amahirwe aho bamuteze imitego arahagera ni wagera ariko urumva agira equipe agira ariko byako byababaza abantu benshi ko attention Karim Benzema afite public cyane cyane yabarabu benshi baturuka muri iminsi yari yagarutse none yari akuri imagine umuntu twara Ballon d'Or muri Real Madrid bakagira umunsi wo kuyifeta muri Lyon mu mujyi wa Lyon kuri match ya Olympique Lyon ah attention fuje yabifuje imagine so Karim rero iyi ndoro kuko no muntu ubundi utanga des messages très cryptés cyane urumva message za Karim ziba zihishe cyane oya birumvikana equipe de France itsinze akazana photo ari muri entraînement abari korerekana ati nanje mba ndimwo nuko batankundiye abantu baribaza byagenze gute ngo Karim nyuma y'iminsi itatu avuye muri equipe de France niho ifoto ya mbere y'imyitozo ikarishye yagaragaye na mbere yuko afata akavakanse gato aho rero ahantu wabikekera nk'umuntu
ushobora gukeka kuvuga ati Karim nibyo koko ntabwo iriya mvune yagize kara yari nshyashya paraporo iyo yinjiranye hari siko bimeze biragaragara ko Karim uwo yumvaga ati iyi ni mvune yoroheje nkuko Varane nawe yatari pre twese twatari pre ibi ngibi muri quart de finale huitième de finale tuvuye matsina nakina undi nawe akavuga ati rero ndaguprofise wenda itugende itugende uretse gatoya par urakoze cyane urakoze cyane urumva Varane ntago yakinye match ya mbere sibyo ntago yakinye hagati ya match ya mbere niyo kaberagira nk'ibitse ngo abagari mu minsi ne hari harimo minsi ne ugatanya na match ya mbere abanyamakuru bari ruhande rwa Karim bavuga ko knock yari yagize yagomba kugaruka ku munsi ukurikiyeho na Varane cyane possibility yari hari sinzi ko mwibuka ko bavuze yuko yateza gutanga imyitozo Ronef urumva oya vano kuri byo ngibyo wibuke ko muri Brazil yagize akabazo Neymar bwa mbere Neymar ayongera atangira amatsi yavuye amatsinda umunyamakuru wa l'équipe l'équipe na RMC uko abigenza uko ariko kose mu Faransa baragucengera uko abigenza uko ariko kose baragucengera n'ese uyu nguyu we ntatanga amakuru niwe waje gutangaza amakuru yuko nahamiriza abafaransa ijana ku ijana ko Karim asohoka muri ekipe nasiyonali y'abafaransa byaje bikurikira ikiganiro yagiranye na Didier Deschamps nta wundi muntu uzi icyo baganiriye Karim nta muntu n'umwe yigeze asezera Deschamps wawe mugumane oya ntabwo iyo jambo uri buvuge jado mu gihe bitaracamo kandi narivuze reka nkubwire ibyo ntabwo bisobanura ko ejo tatu ari igikombe cy'isi kuko abifitiye amahirwe abifitiye na chance urumva agifitiye chance mu bijyanye no mu kibuga nayo hose ariko ku bijyanye na comportement na traitement n'iki n'akantu kaka ngo nonwa ahora na parapora bamwe na bamwe na jado nanjye ntabwo nkunda abatoza barengiste ubundi amurenganyije nawe nawe ubundi reka nkubwire Desire ikibazo muri kamere yanjye ngira na Deschamps ntagari ikibazo kiri footballistique gishingiye mu mitoreze na yose ikibazo cya sa personnalité she we na regret mu buzima bw'uyu mwana hari igice bamwiciye ariyo kuri ya mondial de méritage ya murakoze cyane rero uko niko twari twatangiye amakuru nka yarafasha kandi abantu bakaganira muri not interested nicyo kintu kirimo kigera kigarukaho cyane ngiye amakuru mabe nitusoza ndaza kukubwira nitugaruka ari interview babajije desha ubushize bwa nyuma nanyu baramaje se Karim Benzema yagaruka sinshaka no kubisubiza iyo interview ngo iri muzababaje Karim cyane ngo n'umujinya iri muzababaje Karim ndetse buretse gatoya iyi interuro ya I am not interested bavuga ko isubiza interview ya Dede kuko Dede yaravuze icyo kibazo sinshaka kucyumva mbaza igikurikira niyo hese ubwira umunyamakuru ngo mbaza ikindi kibazo gikurikira uyu nguyu rero nabahitaza mu nteruro imwe mu butumwa bwe buhishe erega nubundi wikwigora I am not interested bavuga rwose ko ari message yamuhaye direct murakoze cyane ka tugarukiye mu kanya abafatanyabikorwa turi kumwe Beka mu ikoranabuhanga ryayo Airtel Mango 4G bo turaza no kubana rwose muri iki kiganiro by'umwihariko ariko score urimo urayireba hariya mbonye n'ambasaderi wakinaze nabarahari anciye ambasaderi yirukanga brand manager yego sawa asante tukarukiye mu kanya